tumotsepe bavuze operasiyo ko yagenze tugahita tumenya ko ari umotsepe ni fofero tansiyo wa Senegal waranene yibyagenze bite habe micyo biti cenga mpamvu turiya Rais wa ndise ameze neza ikinyamakuru cyo wa munyamakuru muri Ghana wagiye kerekana uburyo abantu batoye rwa byarangiye bit oya nakene aha kabyihora aratsinda mutsepe kubwiganze bw'amajwi cyane ari ikintu none se barahanganye nawe bose koko ari umugabo arushije nyuma Bose baruhanganye nawe bashizimwaro hasi ari mu kurudisha majeshi ahubwo ngo hari umwanya byongeyemo kurudisha majeshi nyuma niko bavuga cyangwa bavuga ko hari umwanya amerudisha majeshi hari umwanya utabaga ngo vice president wa gatatu ubu bawuhimbye bawushyiraho bawushyizeho urumva vice president wa mbere agomba kuba ngo uriya Senghor wa Senegal wa kabiri ni Yahya wa Mauritania hanyuma vice president wa gatatu ngo barimo baramurwanira ari babiri uwitwa Beri wa Djibouti na Magogo wa Uganda uwa Cote d'Ivoire ni umujyanama bamaze kumuha umwanya w'ubujyanama Jacques Anouma ariko kubera Sekafa wenda kubera Sekafa Omar ni yemerewe kwiyamamaza Costa Omar ni bashaka kumureka barajugunye yakoze iki se abo bari bagiranye bari kumwe na ni page nshya na bari mpambe wa Ahmad kandi bakavuga ko bose ari bacafutse bose baranduye samaki mmoja akioza wote wanaoza ifi mwiyo yaboze yanduza izindi zose zikabona nta kugira ngo bahanagure nahoze ndeba ejo bundi babaye cyane muri Madagascar bareba akamaro ramaze kugira umupira wabo Ahmad kuva yahagera ikipe yararyanye igihugu cyaragurutse baravuga bati ndamusubize yo president wa federation kazu bizavugwa ko ikipe y'igihugu itajya mu gikombe cya Afrika dufite president wa CAF igihugu kizana abatoza igihugu gishyiraho ama premier gishyizana ibintu birahinduka ya Madagascar hano rero ari umutaramu aranshekeje ngo ijuma suno munsi se ku ijuma Patrice Mutsepe atakuwa rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF wakati ambapo raia huyo wa Afrika ya kusini atakuwa bila mpinzani kwenye uchaguzi utakaofanyika Morocco none si byanangiye operasiyo Karenzi yarayivuze bose nyuma yuko banyuze kuba perezida b'ibihugu intwaro buri umwe wese bajya bamubwira ati twahuriye Maroc bapanga komite we kakacini wowe uracyafite gahunda yo kwiyamamaza ye gahunda kwiteye icara uraba vice president umukandida ni umwe bose amatora ubu ngo agiye gutangira ubu none kwanjiye amubonye ndabona ibintu bitandukanye bigenda Matora agiye kuba agiye gutangira duhagarariwe na perezida wa federasiyo na vice perezida n'umunyamabanga bose bari ariko bazahara bose bari ariko itagaza ko by'amafrika bose banyanyagi bisigaye bimena umuceri ubu ntabwo abarizwa ina bafashe ifoto kare ibitangaza makuru byo muri afrika nabyo bisigaye bimena umuceri bafashe ifoto ya y'uyu mugabo Patrice Motsepe imyaka 59 barangije bayegeranya na Infantino barayifatanya perezida wa sifu nyine Erege Fatino kimenye nawe abantu bakorana umuntu bakorana kandi amwizeye atari abaryi udafite inzara uzicyanshimishije ariko uzi byakabaye byiza nko uyu munsi tukabona umuntu yamamariza Ferwa Fabiliyone uzi mwubu tukabona umuntu uvuga ati jyewe muranzi ayanjye ngariye murayaza izanye abantu bashya nicyo cyiza ariko bivuga abantu bose bafite inzara nta kintu kirimo gusa abafite inzara bose barwanira kuyobora federasiyo byakabaye byiza nacu uyu munsi uvuga uti hari biliyoneri ariko ntuzwi wemerwa kazungu nanjye reka nkubaze hari ikintu tutamenyereye twe tubwirwa ko perezida wa federasiyo ari umukoranabushake ariko none ntiyaze biliyoneri niyo kibazo none se kuki umukoranabushake kuki uje aza ahubwo amafaranga akoresha yiyamamaza ari umurengera aba ari umurengera ayo mafaranga we abazika zayagaruriza agiye ahantu atazahembwa abazika ayo mafaranga azayagaruriza he erega nicyo kintu tubanza gushyiraho ikibazo nanongere mbwira abantu
ubu ucaguzi ibintu birangira ubu hagiye kujya igihiriri ukinaza abagoreza abanye amafaranga yose ndangize hagiye kujya igihiriri cy'amatora kanongire mbasubira abagore babanye amafaranga yose ikibazo cy'amafaranga yo muri Ferwafa cyihora abagore bari tutaraje mu matora abagore babanye amafaranga yose reka abagore ari ndu yabahaze ikiciro cy'akabiri cya FIFA ari ndu yabaha ntacyo amakipe ntarakibona kandi cyaraje abandi barakibonye ibindi bimeze mu kwezi kwa gatatu abagore babwiwe ko kandi aza mu kwa mbere aza mu kwa mbere yasubira nyimukije babwiwe twabyibagiwe babwiwe aza mu kwa karindwi no kwa mbere amafaranga yabo ngarabitse neza abagore eh kuko abantu ne kuyibikira ubu noneho kazo usambira ngo amafaranga yabo bitse neza hari amakuru turimo dukurikirana wendeje tuzaba tuyafite neza waruzi ko kafu yemereye amafaranga amakipe yose yagarukiye ku muryango wo kwinjira mu matsinda yagarukiye hafi ubwo tuvuga ubwo yagarukiye hafi yagiye akurwamo n'ikipe yagiye mu matsinda reka tuvuge ikipe y'isezerega yagiye mu matsinda ni urugero AS Kigali AS Kigali yagarukiye yari ihanganye na Sfaxien yari ihanganye na Sfaxien uva mu majya mu matsinda aha bitandukanye na Pende Gor Mahia aha yo yavuyemo kare yavuyemo imbere Gor Mahia yes Gor yavuyemo yavuyemo na pisa zambi yikuye mu gona iza yabona na iza yabona amafaranga kandi menshi afi 600 by'amadorari by'amadorari eh ariko ama federation yose yarabimenyeshejwe n'amakipe arabizi ariko mu Rwanda AS Kigali nta makuru ifite kwe kandi mere yaraje ya CAF byose barabibwiwe ariko amafaranga AS Kigali rekereka no kuyabona ariko ibibwirwe ebyo mu gitegure hari amafaranga azatangwa na CAF gutya na gutya none se bazi 60 bazi ibyo bintu bikibibanga ku buryo cyangwa nabo bashaka ko barashaka kugera nk'uko ibyo abadamu barashaka ko isi gana isi isiragira abitse agiye kubikwa neza barashaka ko perezida wa Kigali asiragira kujya kwishyuza cyane ko ikipe uyu musore ariwe ari wibazwa Thank you.